Nabaturage mu murenge wa Rugerero w'akarere ka Rubavu bavuga ko ngo mu gitondo cyo kuri uwa gatatu tariki 22 kuboza 2023 ngo basanze umurambo w'umuhungu uri mu kigero cy'imyaka 16 ngo munsi y'isoko rya Rugerero. Mwere joro ryakeye hano ngabahica umupete w'imyaka 18 ako nyine stuzi niba nago tuzi neza ikintu yazize gusa twabonye natwe ari hariya yapfuye gusa nyine ko turi ko byumva tu igihe nahagereye natambutse nsanga abantu bari benshi ariko uwo murambo guhari gujyana anyuze hano ngasamoya nsanga yicaye hano arambwira ngo witwa nde mubwira izina ryanjye maze kumubwira izina ryanjye abaravuze ngo none si ngo ubonye umukobwa ngo utambutse ndamubwira hoya arakomeza yicara hano n'umusore w'umumvushe turi kuganira arasohoka amaze gusohoka umusore wa bizima arabaramubwiye ngo yawe ngo akomeze kuganira ngo kuwo muhanda ngo nikubera iki ndamubwira njyewe uyu muhungu nukamvugishije ndago namwangira kumuvugisha nuko uwo musore niho nabonye tambiri yinjiye mu iki gipangu bakaciramo urufunguzo bamaze gukaciramo urufunguzo ndakomeza ndageta niho tambiri yavuze ngo mundekure ari gutukana ngo mundekure ngo nitahi nuko tambiri niho bukeye numva ngo tambiri yapfuye nanjye rero ndi gukeka karibo bantu baba bamwishe nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo nubwo batazomwishe uwo ari we ngo ariko icyo bakeka nk'abaturage ngo ari uko yishwe ikigaragara uwasanga ari ukumwica ariko ntitwavuga ngo abamwishe naba ngaba kuko ntabo tuzi nasanze muna mu mugo yabyimbagatanye menya ariko menya abana munize kino cyabyimbye muna mu rubafu sinzi ikintu bamukubise habaye umutuku bumvaga bavuga yuko yaba yishwe n'icyuma ko ngo hari fera beto bamusanze iruhande murambitse yapfuye nyine niko turi kubyumva tu nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo bataza amazina ye nyakwigendera ngo gusa bajyaga bamubona muri aka gace ya amazina ntayo tuzi ariko dusanzwe tumuzi twa dusanzwe tunamubonaho ariko nta kibazo cye twatuzi hari umwana usanzwe nta kazi ntabwo yigaga ariko nta kazi yari afite nyine ku buryo bavuga ngo afite akazi akanaka itangazamakuru riganira na Bizimungu Faustin umuyobozi w'umurenge wa Rugerero w'umusigirwa yarisubije muri aya magambo agira ati ariko turi mu nama y'ibibazo by'abaturage bahuye n'ibiza mwabaza umuyobozi w'akarere n'abarayazi nta kibazo mu bindi bivugwa n'abaturage ngo ni uko inzego z'ubuyobozi n'umutekano zikimara kuhagera ngo umurambo wa nyakwigendera wajyanwe mu buruhukiro bw'ibitaro bya Gisenyi Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu amakuru turage baduhaye inkongi yabaye saa 12 n'igice za mu gitondo mudugudu wa Muganda akagari ka Kamashangi umurenge wa Kamembe inzu yo guturamo y'umugabo witwa Ntigurirwa Hamisi w'imyaka 21 ariko yari yarakodeshejwe n'uwitwa Banamwana Amani no kuvuga ngo Banamwana Mani niwe wari uyirimo ariko inzu ni ya Hamisi Ntegurirwa ni inzu rero yo guturamo ibyumba bibiri na saro saa kumi n'ebyiri n'igice niho batabaje ko inkongi ije turatabara inzego z'ubuyobozi inzego z'umutekano polisi y'ishami rishinzwe kurwanya inkongi bazana kizimyamwoto turafatanya n'abaturage turahazimya inzu inkongi yatewe na gazi ni gazi yaturitse hangirikiyemo ibikoresho birumvikana inzu yahiye inkuta na purafo n'igisenge hangirikiyemo ibintu intebe furati imyenda inkweto n'ibindi bikoresho byo mu nzu nta kintu na kimwe bakuyemo ibintu byangiritse bifite agaciro ka miliyoni enye abakomeretse ni ukumenya uburyo gukoresha gaze no kwirinda niba gaze yagize ikibazo bakaba bafite uburyo bwo kubimenya hari akantu bita gaze detekita niba ntabwo gahenda umuntu wese wifuza gukoresha gaze akaba akagura akagashyiraho kugira ngo kajye gasona mu gihe gaze yafungutse ikindi ariko bakanamenya ahantu bayitereka kuko hari ukuntu ushobora gutereka uriya mugozi wayo ukaba wihinnye wa mugozi unyura mu gaze ugacika bikaza gutera inkongi ikindi ibijyanye n'ubwishingizi usanga abantu benshi nta bwishingizi bw'amazu bagira kandi bimaze kugaragara ko urebye amafaranga umuntu akwiye atanga mu bwishingizi n'amafaranga y'ibyo duhomba iyo twagize inkongi y'umuriro ayo ayangirika mu gihe cy'inkongi niyo menshi abantu rero bakwiriye kumenya ko
no gufata umuco wo kugura bwishingizi bw'inkongi y'umuriro. N'abaturage bo mu murenge wa Nyundo w'akarere ka Rubavu bavuga ko ngo bangikijwe n'urugomo ruri gukorwa n'abashumba ngo bari kumara kwiyahuza ibiyobyabwenge ngo bakajya mu mirima y'abaturage bakangiza imyaka yabo. Ikibazo cyo dufite ni uko abantu bari kutwangiza imyaka yacu ku bushake uko biboneye, umuntu atome icyo bitwaje ni wo bafashe. Ubuyobozi kwa butagira ngo dufashe kugira ngo babe bo muhana uko bikwiriye. Ni ibisheke byacu ubu ngubu byose barabirangije. Abajura baturutse imbande, abahizi b'amatungo, abo bose nibo baduciye ku myaka. Iyo bamaze kumwira tutaje kujya mu gihe bakadibisheke ngo ugere n'ubusangamo kagutemagura. Nuvuga ngo ni inzoresore z'abantu basigaye barirwa babanywa tabi, basigaye bari kwiyahiza imyaka y'abantu bakigiramo uko biboneye. Ubwo mukaye umwe ni ukunyanyura ugasanga mwe bahaciye ibisheke bitanu, ndakatambuka akaca ibisheke icumi. Ugasanga mbese abarozi nabo mbega baraturimbuye ku myaka. Ariko hari n'abaturanyi basuzura abantu ku bushake bwabo bakabikora ubwende batifuza ko umuntu agira hagera. Niba aricyo washaka kugeraho umuntu akumva ko ashaka gusubiza ubuzima bwite iki. Nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo bamwe mu baturage batinya kuvuga amazina y'abashumba bangiza imyaka y'abaturage ngo kubwo gutinya ko bashobora guhura nabo bakabagirira nabi. None se sinamufatishe nyigishe ke guhereza inda yaze ari saa kumi n'ebyiri z'ijoro ari mu kibande ngiye gutangura. Namara kubisanga afite izo ndaya ze mu ibyo bisheke akambwira kuba mbivuze nkamugeza no kwa sebuja ngazanyemeza saa tanu akajya ninjira mu bisheke byanjye agatemagura agatsinzura akayoga buri nka zawo. Nageze kwa shebuja na shebuja mugezamo ndamwagira iby'ubushumba yangoreye kubera impamvu iyi n'iyi kuko kamufasha gutema ibisheke. Shebuja arambwira ati none wamunzaniye, none se ibisheke byanjye bimaze igihe ari sawa, none ngaba namufatiye mu cyuho ejo ngamukuzanira akambwira bityo azanyemeza ninde banyemeje atari we batemaguye. Ngiye ubwanjye yarandutse ngo sinabaye ngo ndabaye umurinzi w'ibisheke byanjye. Nibyo mudugudu bwe yaranyibyire si yabaye umurinzi w'ibisheke byanjye. Mutabaje ngo umuyobozi urenganura abaturage ariko umutekano yahise ahagera n'abarinzi babimfashamo. Nanone kandi bakomeza bavuga ko ngo bazi neza ko amategeko y'u Rwanda ahana umuntu wese wihaniye, ari nabo bahera basaba inzego z'ubuyobozi kuzafasha guhangana n'abanyarugomo. Kwihanira ndo tubishoboye tugusaba ubuyobozi kugira ngo budufashe mu gihe cy'umuntu aramutse afatiwe mu kosa ngiryo, twiyambaze ubuyobozi buze budufashe budukosore wa muntu ajya ku murongo ko abaye umwe bakamukosora akaba karakamukosora ibyacu gacyo byagira uburenganzira tukaba twogira aho tuva tukagera tugatangira mituweli ku gihe tukiteza imbere tukaba neza tukambara neza tukaba abaturage bateye imbere. Icyo nicyo turi gusaba rwose. Ku murongo wa telefone BTN TV ganira na Murindwa Prosperi umuyobozi w'akarere ka Rubavu yadusubije muri aya magambo agira ati: nishimiye ko nabo babizi ko kwihanira ari icyaha, icyangombwa nuko ubuyobozi bubimenyeshwa bukabanza nabwo gukora ibyo bugomba gukora. Iyo birenze urwego rwa administration tubishyikiriza inzego z'ubutabera kandi nazo ziyegereye abaturage cyane. Murabizi ko dufite RIB ibiri hirya no hino mu karere, dufite polisi iri hafi. Ntabwo rero dukwiye kugira ahantu umuntu yakwihanira. Icyifuzo cy'abaturage ni uko bafatanya n'inzego z'ubuyobozi mu guhangana n'abanyarugomo ngo bakomeje kubangiza imyaka y'abaturage. Jacques Tuyishime, iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu. Igikorwa cyabaye kuwa gatandatu gikoreshwa na gitifu w'akagari na sosiyari w'akagari na mukuru w'umudugudu. Ikintu kintangaje cyane kikanambaza cyane ni ukubona umuntu w'umugabo ufite ubwenge atinya akaza akarimbura imyaka y'umuntu w'umugabo yataba kwihangana k'umuntu ngo umuntu yihangane. Hari kuba ibintu bikomeye cyane kandi ari umuyobozi gitifu ni ibintu bitoroshye. Wabonaga ari bifite iyindi sura ikomeye cyane nk'iyabayeho mbega abanyarwanda bazi. Uwa mbere w'iki cyumweru turimo nibwo humvikanye abo baturage batuye mu murenge wa Rukara bashinze ubuyobozi bw'aka kagari ka Rwimishinya batuyemo kubarandurira imyaka bababwira ko ngo bagiye kwagura umuhanda, nyamara abo baturage ngo bakaba babizi ko hari hagamijwe kwagura inzira y'amatungo. Ibyo abatuye muri aka gace batigeze bishimira. Ibi ni ubukunguzi nta handi nabibonye. Ni ubukunguzi ubuse bafata imyaka kuko gutyo karimbura se niba ushaka niye mihanda bireko ngo wihangane abantu basarure. Twabonye ari ubukunguzi nubwo twahise tubivugaho, ntabwo tuti umuntu uhangaye ibigori bitaranaheka bitaragira bite akarandura agashyira hasi inyuma y'ibyo byaba bimeze bite. Turavuga tuti ni ukubura ko umuntu yabwira atakira
inaha ni nko mu kagote ugira ijambo uvuga ntiryumvikane ifuzo cyacu nekereza ngo namwe murabizi ko umunyarwanda wese abaho aruko atunzwe n'ibyo kurya none imyaka twahinze barayiranduye twagira ngo mudukurikiranire nibura utu twaka twacu duhabwa agaciro natwe tuzabona icyo tuzarya mu minsi iri imbere ubwo twagiraga muri aka gace twabajije umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari washyirwaga mu majwi n'abaturage icyaba cyarateye kuranduriye imyaka maze adusubiza tubwira ko nawe ngo yabitegetswe n'ubuyobozi bw'aka karere ibyatumye ku murongo wa telefone tuvugisha umuyobozi mukuru w'akarere ka Kayonza maze adusubiza tubwira ko icyatumye imyaka irandurwa ari uko ngo aba baturage bari barahinze mu nzira nyabagendwa y'abaturage turakizi ibivugwa ntabwo ari byo kuko umuturage yarahinze ahinga ubutaka bwe arangije ajya no mu butaka bwa leta busanzwe ariko ntanwe sinubwo ngo mu butaka bwa leta ahubwo ni inzira y'abaturage nayo ayihingamo yego ubuyobozi buhakorera inama biragenzurwa hafatwa icyemezo yuko aho yahinze hatari mu butaka bwe ahava kugira kuko icyo gihe yari yaranazitiye n'abaturage bagenzi be kugira ngo bahace ko yari yarahahinze so ibyari bihari rero bikurwaho nk'uko icyemezo cyari cyane naho tumubajije ikigendanye nuko niba aba baranduriwe imyaka bashobora kuzahabwa ibisimbura uku niko yabisubije bamwe mu bo twasanze baragira bati nta muyobozi wagafasha umwanzuro wo kurandura imyaka yagatunze abantu abo ariko kubivuga gutyo ntabwo bikuraho ukuri kuba babivuga gutyo ubwo baba babikoreshejwe n'amarangamutima kuki bumva yuko ubuyobozi butakabaye bufata icyemezo gikwiye kireba abaturage rusange kuki bo batashyize mu gaciro mu gihe bahingaga umuhanda ibyo twe tubona ntabwo uburenganzira bw'abariya abaturage bakoze amakosa buruta uburenganzira bw'abandi baturage baturanye nabo bakabaye bahabona inzira iyi myaka yaranduwe n'ubuyobozi bavuga ko ngo ari uko abaturage bahinze mu nzira nyabagendwa twagerageje kubaza uyu muhanda aho uzaba werekeza ubundi umuyobozi w'aka karere nabyo bisubiza agira ati ni umuhanda ubundi uze ava hehe werekeza he wenda niba mwarabashije kubikurikirana ubusobanuro twabahaye n'ubwo ngubwo n'uburebana n'uko bahinze mu muhanda ni inzira y'abaturage tujya gukemura ikibazo twakemuraga ikibazo cy'abaturage benshi ubwo ibindi namwe mushatse amakuru namwe mwahagera mukareba ibyo tubabwira gusa nubwo ubuyobozi butangaza ibi bamwe mu baturage batuye muri aka gace bo bavuga ko ngo hashobora kuba hari icyihishe inyuma y'uko iyi myaka yabo yaranduwe bitewe n'uko witegereje ubona ko nta muhanda werekeza muri aka gace ukwiye kuba uhari cyane ko aka kayira kagarukira mu ishyamba rya leta akaba ariyo mpamvu abaturage batuye muri aka gace bakomeza gusaba ko bahabwa ubutabera ku myaka yabo yaranduwe cyane ko muri aka gace atariho hagakwiye kuba hashyirwamo imbaraga mu gushaka kubaka umuhanda ndetse barandura n'imyaka y'abaturage cyane ko ngo bagaragaza ko muri ibi bice hakigaragara n'iyindi mihanda myinshi yangiritse bagakwiye kuba ariyo baheraho Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Kayonza aha ni mu karere ka Ruhango ubuyobozi bw'aka karere bufatanyije n'itoro rya ADEPR mu Rwanda kuri uyu munsi bitabiriye umunsi mukuru wo kwizihiza imbabazi ndetse n'isanamitima aho bagize uruhare mu gukora jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 bigishijwe umwaka wose n'itoro rya ADEPR mu Rwanda kora muri paruwasi y'akarere ka Ruhango maze abagize uruhare mu gukora jenoside yakorewe abatutsi basaba imbabazi mu ruhame abo bahemukiye ubundi bumwe byaha ndasaba imana imbabazi ndasaba ubuyobozi bw'u Rwanda imbabazi hari abantu baturutse muri superefegitire yitwaga Ruhango bahawe urwandiko na superefe turabajyana tubagejeje kuri marishetume turabica nta n'umwe wigeze urokoka none bavandimwe ndabasaba imbabazi ariko ndabanza nsaba imbabazi imana nkurikizeho abanyarwanda bose by'umwihariko abatwakoreye icyaha rwose twarahemutse tujya mu cyaha
tutari twateguye twitwarije inyigisho mbi za leta y'icyo gihe. Mu mahugurwa yamaze umwaka wose, itorero rya ADEPR mu Rwanda muri paruwasi y'akarere ka Ruhango yigishije imiryango igera ku 148 yakoze jenoside yakorewe abatutsi muri mata mu 1994 kuri uyu munsi wo kwizihiza imbabazi ndetse n'isanamitima. Yaje gusabira imbabazi mu ruhame abo bahemukiye maze bakabicira babo ndetse abandi bakanabasahura muri jenoside yakorewe abatutsi. Muri uyu muhango abakoze jenoside yakorewe abatutsi bakoze ikimenyetso cyo gupfukama maze basaba imbabazi. Abahemukiye muri jenoside yakorewe abatutsi baza kubahagurutsa nk'ikimenyetso cyerekana ko babahaye imbabazi. Bavuga ko ngo leta y'ubumwe yabahaye imbabazi, ariko na n'ubu ngo bakomeje gutakamba basaba imbabazi abahemukiye kubera icyaha ndengakamere bakoze. Imana imbabarire n'abanyarwanda wahemukiye igihugu muri biriya bintu handitse ngo murumuna wawe ari Kayini wabazaga Imana yabazaga Kayini mubazane abe agiye twagiye tukatubeshya ngo abatutsi bapfuye bagiye tuti tubizi muri gereza mu byimu twe twavaga icyo cyarageze ijambo ry'Imana rikora umurimo wayo kuko harimo n'abavugabutumwa muri twe riradukengera nubwo tumwe tubabaza tuti gusubiza ngo tuhazi tubivemo. Mukakabano Kirere avuga ko nyuma yaho itorero rya ADEPR ribahuje n'ababahemukiye maze ngo bakabaha amahugurwa bakabigisha isanamutima ndetse no gutanga imbabazi, ngo mbere ntago yabyiyumvishaga ko yatanga imbabazi ku muntu wamuhemukiye maze ngo akamwicira be. Nyuma ariko ngo itorero rya ADEPR ribahuje rikabashyira hamwe ngo babigishije inyigisho zitandukanye haba izo gusaba imbabazi ndetse no gutanga imbabazi. Kuri ubu ngo wamuhemukiye muri jenoside yakorewe abatutsi akamwicira be yamaze kumubabarira ndetse ngo babanye neza. Rero rumirani twiganiriye isanamitima ishyanga ryera ndaneze. Ibi nabyo abakoze jenoside yakorewe abatutsi bashishikariza bagenzi babo nabo bakoze amahano nk'aya yuko bagakwiye guca bugufi maze bagasaba imbabazi abo bahemukiye, ubundi ngo bakimakaza ndi umunyarwanda ngo ubumwe n'ubwiyunge bukaba ari bwo bubaranga. Umuyobozi w'ururembo Muragire Jean Marie Vianney muri ADEPR mu ntara y'Amajyepfo aganira n'itangazamakuru avuga ko ngo nk'itoro rya ADEPR nta cyizere bagira cy'uko abantu bazajya mu ijuru batarasaba n'imbabazi mu gihe baba barahemukiranye. Ariyo mpamvu nk'ubuyobozi bw'iri torero bwashyizeho iyi gahunda y'uko abakoze jenoside yakorewe abatutsi babahuza nabo bahemukiye maze bagasaba n'imbabazi kugeza kuri bavuga ko ngo bitanga umusaruro munini. N'ijambo ry'Imana icyo rivuga ridusaba yuko twakagombye kwigisha abantu gukunda, kuko umuntu udakunda mugenzi we babana ntago bishoboka yuko yakunda Imana atigeze abona. Rero nk'itorero tubona yuko iki ngiki ari igikorwa twakagombye gushyiramo imbaraga kurenza n'ibindi dukora, kubera yuko ntago tuzayobora abantu batumvikana abantu bahemukiranye batarasabanye imbabazi ngo tugire icyizere cy'uko bazajya no mu ijuru. Uyu munsi wa none barahabwa inyigisho bakaza bagasaba imbabazi nabo bahemukiye. Uyu munsi wa none turabona ko hari icyizere cy'iterambere ndetse n'imibanire myiza mu Banyarwanda. Umuyobozi w'akarere ka Ruhango Habarurema Valence aganira n'itangazamakuru yashimiye cyane iri toro rya ADEPR mu Rwanda by'umwihariko muri paruwasi y'akarere ka Ruhango ngo kuba barashyizeho iyi gahunda yo gusabana imbabazi. Akarere ka Ruhango twawishimiye cyane. Twumva rero ubuyobozi bwa ADEPR cyangwa dufatanya bafite ubuhanga babikoramo mu kuganiriza abantu. Turasaba ko no mu zindi paruwasi byahagera kare karongo hasigaye paruwasi ya by'Imana itarakorerwamo naho byakunda bigakorwa, ariko noneho n'andi matorero amadini n'amatorero nayo burya abantu bihaye Imana, abantu bashobora kugarura imitima y'abantu bakoresheje ijambo ry'Imana baba bafite n'ubushobozi bwo kugira ngo abo bantu binangiye bashobore kubagarura ibumuntu babakure ibuzimu. Noneho binagiye na kimwe kindi rumbajije abo ngabo bagarura bagiye n'ubutwari bwo kwerekana imibiri yabitarashyingurwa, kuko ni ikibazo kikibabaje igihugu
cyangwa se n'abarokotse genocide by'umwihariko. Genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda yasize itatanyije umwe bw'abanyarwanda. Abatutsi barenga miliyoni bishwe bazira uko bavutse, abandi basahurwa ibyabo ndetse abandi nabo baba impunzi. Kuri ubu abakoze genocide bamwe muri bo bari kurangiza ibihano, bakomeje gahunda yo gusaba imbabazi. Iyi ni BTN TV, njye ndi Mahoro Samsoni, ahandi ndi mu murenge wa Kinazi, ndi mu karere ka Ruhango, ndi mu ntara y'Amajyepfo.